aha muri Musanze mu bwiherero bwa kaminuza. Uyu wa aha muri kaminuza i Musanze basanze umwana w'uruhinja muri toilette. Uyu mwana w'uruhinja yatawe muri toilette n'umuntu wari hanze ya kaminuza cyangwa imbere muri kaminuza. Umve nkuru kivuga se. Nsomera. Mu karere ka Musanze mu bwiherero bwa kaminuza y'u Rwanda ishami rya Busogo ubwo UR kuri uyu wa 30 Gicurasi 2024 hatoraguwe umurambo uruhinja byagaragaye ko rwari rumaze amasaha make ruvutse. Ni amakuru yamenyekanye nyuma y'uko abakozi bakora isuku babonye uru ruhinja nabo bihutira guhita abatabaza ubuyobozi bw'ikigo ngo barebe ibyabaye. Nabo bitabaza inzego z'umutekano zitangira iperereza. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Amajyaruguru SP Jean Bosco Niseneza yemereye Umuseke dukesha iyi nkuru ngo byaba ibyaya makuru aganira anagirana inama by'umwihariko uyu muntu binyibukije ntarakomeza binyibukije aba bantu bisuku umwana buretse bajye batandukanye inkuru abana bo umwana bamusanze muri toilette mo ndani cyangwa hejuru yayo ubwo ntago bamubonye mo ndani mu nkuru ukomeje ko wagerageje kuyireba uwataye umwana bamufashe ntarabone kugwara cyakorwa iperereza binyimukije muri kaminuza nkuru y'u Rwanda ishami rya Huye. Wataye umwana muri puberi uri yawe ni ibyo ngibyo bazi rimwe kandi uzajya unteranya n'abavandimwe ni ukuvuga ngo binyibukije mu ishami rya Huye muri kaminuza y'u Butare nabwo ngo barebye gutya ngo hari agace ngo bita muri Bengazi ngo baba babonyemo umuntu watayemo umwana muri puberi ngo baragenzura ariko dufite abakobwa b'amasarigoma. Oya uretse abakobwa b'amasarigoma aba bakobwa isarigoma se ryakwica umuntu aha ya bakobwa n'abicanyi bo ku rwego ruhejeje nimba umukobwa atwaye inda mukobwa wagiye kuyitwara ubyiteguye yibyare ibintu n'ibibiri cyangwa ugana ibitaro biyikuremo amezi icyenda kuko iyo iryo tegeko ryarasohotse iyo watewe inda n'umuntu udashaka mwene wanyu wafashwe ku ngufu cyangwa umuntu wagusagariye mu buryo bumwe cyangwa ubundi yego utanga amakuru y'inda bakayikuramo tubabwize ukuri tuba tunabameshoninga n'ibitaro byemerewe gukuramo inda kugira ngo mujye muri ya madispanseri abakuzamo ibiyiko uyu muntu wagiye gutuye umwana muri tuwarete iyamubyara akamushyiramo ku nzira abagira neza bakamutwara jyeweho nzasanga umwana ari byamwitwarira aka kana se basi basanze ari kazima cyangwa kapfuye umuntu uzatoragura akana kazima azakanyihera ariko byo jyewe ndishakira akana yego si ngaho nicaye reka reka mvugire hejuru banyarwanda kazi jihadi aravuze ngo uzamwihereka ejo mu gitondo wabona usanze nk'abana nk'uko nawe oya nikabushaka pano umunani jipage waje se bakibwirwa n'icyo aho kiba sawa kiri ahantu mu gashyekero mu gaherereza gutya ntibahamenye urumva ni ukuvuga ngo rero dufite ikibazo cy'aba bakobwa bari muri za kaminuza ariko ni kuko uyu mukobwa wataye uyu mwana wasanzwe muri toilette ya kaminuza si uwo hanze waje kugira ngo agende amute muri kaminuza mo ndani bafate rero dore ukuntu uyu mukobwa bamubona barebe buri shuri barebe umukobwa umeze nk'umeze nk'ufite ikibazo cyangwa ugungahaye kuko umuntu wakoze icyo cyaha akanura nk'inturo yo mu rubingo cyangwa buri mukobwa wese mu ishuri bamupime baza n'umudiregitirise yambure oya hari ibyo yagwaho bitari ngombwa oya ntari yambure cyangwa bazane bajye bakore nk'umukwabo bagenzi nibasanga umukobwa basibye mu ishuri bamugenzeho icyaha kabone niyo yaba yaratashye arwaye
mu bihe bitandukanye yamutaye ejo ku itariki ya 30 ya 30 ejo bundi kuwa kane umukobwa wese watashye kuva ku cyumweru kugera kuwa kane yaba yaragiye arwaye igifu none watashye kuwa kane we bamukurikirane by'umwihariko mu ishuri nya rib ntize kutubwira hariya muri Musanze kuri umunyeshuri bamubuze ntabura pe barebe uko basohotse banabaza abasekirite batuye yagiye yiruka cyangwa yagiye atagataga uyu mukobwa wasaga yagiye muri toilette ati kuko nimuze kuvuga iki cyumweru gishire rib umwamubonye iperereza rikorwa nubwo rigikomeje uyu mukobwa aboneke kuko nataboneka harya ntago riri bureme abantu bize siba bari abahangana siba batekereza ubukobwa bo nibishwe ubukobwa bari nibishwe bifite hano muri imihanda ubwo rero kobwa ukirirwa ushyashyana imitwe yahiye washyuhije ubuteka butwe bwakuzonze ngo urashaka ko umwana wajya ku ishuri kumbi maraya mukuba agiye gukuramo nida Narangiza babaye makanzu mwambaye kakubwiza ukuri rwishegereka ariko aba bakobwa banyu mana dore uw'ibutare yamutaye muri pubere aho bata ibipapuro n'utwanda twose afata umwana agenda ata muri pubere ubu rero kumbwira yuko uyu mukobwa bamubuze kuva kuri iyi minsi ntago mbyumva uyu munsi si ku wa mbere bagenzure banabapime uba bapime buri mukobwa wese barebe bitari ibyo riri bureme turaje mu kanya uyu uretse abakobwa bo mu masarigoma aba bakobwa isarigoma se ryakwica umuntu aha ya bakobwa n'abicanyi bo ku rwego ruhejeje nimba umukobwa atwaye inda mukobwa wagiye kuyitwara ubyiteguye yibyare ibintu n'ibibiri cyangwa ugana ibitaro biyikuremo amezi icyenda kuko iyo iryo tegeko ryarasohotse iyo watewe inda n'umuntu udashaka mwene wanyu wafashwe ku ngufu cyangwa umuntu wagusagariye mu buryo bumwe cyangwa ubundi yego utanga amakuru y'inda bakayikuramo tubabwize ukuri tuba tunabameshoninga n'ibitaro byemerewe gukuramo inda kugira ngo mujye muri ya madispanseri abakuzamo ibiyiko uyu muntu wagiye gutuye umwana muri tuwarete iyamubyara akamushyiramo ku nzira abagira neza bakamutwara jyeweho nzasanga umwana ari byamwitwarira aka kana se bose basanze ari kazima cyangwa kapfuye umuntu uzatoragura akana kazima azakanyihera ariko byo jyewe ndishakira akana yego si ngaho nicaye reka reka mvugire hejuru banyarwanda kazi jihadi aravuze ngo uzamwihereka ejo mu gitondo wabona usanze nk'abana nk'umunani pano umunani jipage waje se bakibwirwa n'icyo aho kiba kiri ahantu mu gashyekero mu gaherereza gutya ntibahamenye ni ukuvuga ngo rero dufite ikibazo cy'aba bakobwa bari muri za kaminuza ariko ni kuko uyu mukobwa wataye uyu mwana wasanzwe muri toilette ya kaminuza si uwo hanze waje kugira ngo agende amute muri kaminuza mo ndani bafate rero dore ukuntu uyu mukobwa bamubona barebe buri shuri barebe umukobwa umeze nk'ufite ikibazo cyangwa ugungahaye kuko umuntu wakoze icyo cyaha akanura nk'inkuru yo mu rubingo cyangwa buri mukobwa wese mu ishuri bamupime baza n'umudiregitirise yambure oya hari ibyo yagwaho bitari ngombwa oya ntari yambure cyangwa bazane bajya bakore nk'umukwabo bagenzura nibasanga umukobwa basibye mu ishuri bamugenzeho icyaha kabone niyo yaba yaratashye arwaye mu bihe bitandukanye yamutaye ejo ku itariki ya 30 ya 30 ejo bundi kuwa kane umukobwa wese watashye kuva ku cyumweru kugera kuwa kane yaba yaragiye arwaye igifu none watashye kuwa kane we bamukurikirane by'umwihariko mu ishuri nya
ribu ntize kutubwira hariya muri Musanze ku munyeshuri bamubuze ntabura pe barebe uko basohotse banabaza abasekirite batuye agiye yiruka cyangwa agiye atagataga uyu mukobwa wasaga agiye muri toilette ati ko nimuze kuvuga iki cyumweru gishire ribu mwamubonye iperereza rikorwa nubwo rigikomeje uyu mukobwa aboneke kuko nataboneka harya ntago riri bureme abantu bize siba bari abahangana siba batekereza abakobwa bo nibishwe abakobwa bari nibishwe bafite hano muri imihanda ubwo rero kobwa ukirirwa ushyashyana imitwe yahiye washyuhije ubuteka butwe bwakuzonze ngo urashaka ko umwana wajya ku ishuri kumbi maraya mukuba ajye gukuramo nida bapime buri mukobwa wese barebe bitari ibyo iri buri turaje mu kanya.